nkuru ziba zivugwa muri ako gace bakunze kongorirana mbega basa nk'abagira ibanga rimwe itagivugirwa mu ruhame ngo ivugwe cyane ariko iyo nkuru yarahabaye ugasanga n'akantu bavuga bisha bavuga ati iriya karitsi buriya mu mama buriya ni umurozi ugasanga abantu bose ntabwo babizi ati buriya buri gace kagira inkuru ivugwa mu bwihisho batajya bapfa kwerura ngo bashyire ku karubanda kandi ibyo bintu bihabera nuko dutangiye filime yacu bahise 50 States of Friday bimeze biti do like in off broken the land the way Dave was. I mean, he loved that. And it was a part of him. Dave, most of this stuff Red Oak that he grew up, his property. Dave and Heather were high school sweethearts. County, and she knew it. atema ibiti akajya kubana icyo giti uzanye ni cyiza sheri a nice spiral grade ahubwo iki giti kirakabije si cyiza gusa he knows uyarabizi it's all right for you fellas yes ma'am uyakomeza imbere sheri we Man, she was always asking Dave for stuff he couldn't read. umukobwa yajyaga asaba umusheri we Dave ibintu atabasha no kumugura cyangwa ibintu adafitiye ubushobozi atitaye ku musore byari kumusubiza inyuma dore ngaba uyu mukobwa ngo ari w'abakobwa bakunda ibintu bihenze cyane ko yarazi ko nawe ari mwiza barakwereka yari yazanye agakufe ka zahabu sheri wavayo sheri ngo numubaje uyu mukobwa akunda kumubwira kugura ibintu birenze ubushobozi bwe atitaye ku musore byamusubiza inyuma. It's true. I do sort of have a thing for dumb muscular guys. Rebe lucky na off broke muramuzi muri I guess it's my lucky day. Ndakiye ku umunsi w'amahirwe wanje nagashene. Is that new? Akagashene twambaye ni gashya. I should have asked you first, but it was just so beautiful. Nakabe nakubajije mbere yo kukagura ariko ni keza. Nkabasubize nakikopesheje. Yaragenda akikopesha imikufi ya zabo. I like it. Oya nanjye nagakunze. We'll find a way to pay for it. Tuzashaka amafaranga tukishyure na Apollo wakagukopyeye. Umukobwa yaragendaga akikopesha imikufi yenze ya zahabu. Umusore w'umubaje utigirira n'amafaranga ngakazaba ashaka ukuntu azaba ajya kubyishyura.